Murashaka guha abana banyu amahirwe aruseho yo gutsinda? Nimubandikishe mu masomo yacu y'Igifaransa cyangwa mu masomo yacu y'Igifaransa n'Icyongereza. Muri iki gihe kuvuga indimi nyinshi ni ngombwa. Mu kazi kuvuga Icyongereza n'Igifaransa biba karusho. Muri abanyeshuri, nimuze mukurikira amasomo ategura TCF cyangwa DELF. Icyitonderwa, mu ntangiriro z'umwaka w'amashuri utaha, isuzuma ry'ubumenyi bw'Igifaransa rizaba ari ngombwa mbere yo kwandikwa muri kaminuza yo mu Bufaransa cyangwa mu yindi yose yigisha mu Gifaransa. IFR ni amasomo y'indimi asobanutse, abarimu babihuguwemo, uburyo bugezweho kandi bwifashisha ikoranabuhanga mu kwigisha. Nimuze mwiyandikishe kuri IFR buri munsi hagati ya saa tatu na saa saba, no kuva saa munani kugeza saa kumi n'ebyiri mu masomo yacu y'Igifaransa, Ikinyarwanda, Igiswahili, Icyongereza n'Igifaransa, ikoranabuhanga. Ibindi bisobanuro mwatubaza kuri telefone 0782 85 95 65 cyangwa kuri email accueil ifr@ambafrance-rw.org cyangwa muze mureba ababishinzwe ku biro bya IFR iruhande rwa Rond-Point i Kigali.